Carlos nakubonye wakoze kumpamagara kambabwira ijambo rimwe mugira ingendo yanyu wa mugabo nuko mba ndimo nsaba imana kugira ngo imihishurirwe umenye ibisambo nzamenye icyo mbwira abantu dore ngiyi rero yarayimpaye umenye nibisambo byibisha nyuma yiyi nkoni amakuru agiye kugaragara kuri izi mbuga si nakomeye kandi wowe ubwawe uzaba utakibasha no gufungura telefone murakoze cyane ukabona ntago kubiseho dore nda neshatu nisi uzere karase urakoze oya nta mikino none kuvuga ngo jyewe ngo nimbanze ngo fite inzara yo mu magufa karose urabona narabuze ibyo ndya fite abana bagera muri 20 ngaburira fite igihugu cy'igihugu ndi umufatanyabikorwa w'igihugu none ngo wengura ngo uraza ngo fite inzara yo mu magufa ishura gaya ni kubita dusoba umva ntusonge takiwe urakoze cyane mani gumugisha look arbe Ay wa kose. Ranika. Urakaze bari gumugisha. Bayi. Cyambere urimo uravuga ngo umugore yansusi nkari mu kanwa. Koko nubwo abagore n'abagabo tugira twishi dupfa. Karo ubugiye gucana ba Claude kuri kamera guhasenya ingo za mbere. Claude ariko rwa yagiye mu mahirwe ya kangaya ya kabiri. Yageze mu mahirwe ya kabiri ariko Claude ntigeze ababwira icyo apfe n'umugore we. Ntigeze azavuga ngo umugore yarankubise. Ntacyo yababwiye. Buriya ni ukuvuga ngo niba twubatse hari ibanga biti ry'umugore n'umugabo. Naho mwatandukana utajya kumena. Iyo ugeze imbere y'abantu rero tijye umugore yangiriraga ibi n'ibi. Njye burya nkibona ubuhamya utanze. Shiraho zero yananiranywe n'umugore we ese muki umuntu utagira umugore yigisha iki bundi umuntu watawe umugore amusebya agagusebereza umugore abakisebereza umugore batanamaranye n'imisingano nibe n'abandi batana babyaye wowe umugore akunaniye ukiri umugeni n'ubundi ugiye kwigisha abandi bagore noneho bo nibo babatunga mu byumba ugasanga barimo baragenda babafata bakabajya kubasambaniriza mu byumba kubera yuko iteka ryose yaramenyereye gukora ibyo bya nibishaka arangije arazara kubwira ati Carlos ndakwiyamye aravuga ati itondera umuntu witwa Théogène niba na ngombwa ngiye nzagusanga mu rugo rwawe arakwiyama bihagije kugira umuhanuzi mu mwito w'ibinyoma urazi se impamvu namwisubira inyoma nuko umuhanuzi nyawe ntabwo atumwa ku muntu umwe cyangwa ku bantu ba ngo usange uno munsi yamutumye Imana ngo niyo yamutumye uno munsi ejo bundi ari ku izina rimwe oya Imana ishaka kugutuma ku muntu warangiza igatuma n'abandi ntabwo umuntu agiye Carlose si ntabwo nkwiriye gutumwa kuri Albert genyine ibifite ibihumbi birindwi bitaru barerera bayani muri ibyo bihumbi birindwi rero harimo gutumwa n'Imana nyakuri muri ibyo birindwi yantuma uyu munsi ejo igatuma Claude cyangwa igatuma undi uretse ko Imana ari nyinshi ubwo ni cyo Théogène njye navuze ko Théogène akoresha cyangwa se imyuka imutuma ni za mana z'abarangi Claude ni numurangi Théogène none se reka nkubwize ukuri izina witeka ubundi abantu ntitugakinisha izina ry'uwiteka ijambo ry'Imana avuga ngo ntimumva se tugendane izina ry'Uwiteka riratukwa mu bapagani ku bwacu iyo tuje rero dushyiraho tukanoma tuvuga ngo runaka n'umukozi w'Imana runaka asabye imbabazi arazihawe noneho kandi bavuze ko ari mu izina ry'Uwiteka noneho ubwawe ugahita ukoresha ikintu kigaragaza ko wamenye n'uko imbabazi Imana zitanze hari abo yazihaye ari nabo itazihaye twese turi abantu turemye mu ishusho y'umuntu tuze ngo n'amaraso n'umutima ntabwo twe tumenya ko Imana tusaba imbabazi yikamenya wizihaye n'uwizimye bivuze ngo ntabwo we yari kubasha kumenya imbabazi z'Imana keretse abarangi icyakora bo barabimenya kuko bo ni imyuka ishobora kuza isa igakoresha uvuze umurangi kwizera baseka abarangi se ntuzi ko ari itini ryabo ndaza kukubwira nituza kuva mu iki kiganiro ndakubwira ndakubwira hanyuma Karo ko uvuga utyo se abantu benshi bayoboka cyangwa bakamwemera nk'umuhanuzi w'Imana aho ntago urimo babandi bamugirisha ari abantu bavuga ko mwamugirisha ari rega muri iki gihugu nta muntu
bavuga ko nawe utagira ishyari. Iyo wubatse inzu nziza umuntu ashobora ko yakugirira ishyari. Uzanye umugore mwiza, imodoka nziza, umuntu yakugirira ishyari. Umugore mwiza, none umugore mwiza nawe yagiye mu muhanda ishyari riraza. Ariko arakomeza gushyukana uko umugore ukomeza uvuga ugire ngo ni izindi mbari bukugirira hano. Uzi impamvu se ari mu rukundo? Yemeza wawe se ntubona ukuntu bari kureba. Ariko umwana mwiza arakizwa. Arubere arakizwa cyane. Unakizwa nka kwereka? Nawe afite umugore mwiza cyane. Kandi nta banga rye rero. Ase karo ibyo bintu uvuze urukoma mu iki kiganiro byari ngombwa rata ndagusuhuje karo ejo nitoje nyine umuhana yaragarutse nawe arihimoye nongera kuvuga ibi bintu nza kwisangira wowe ngo kubite reka njye ku bintu byinshi bigenda bivugwa kuri mwebwe yaba wowe wamuvuze cyangwa se Ezekiel biravugwa ko imbere y'ukuza kwa Theogene kwatumye imbehe y'iwanyu yubikwa akaba ariyo mpamvu mwahagurutse mwita umunyabinyoma kubera ko yaje ituro mwabonaga cyangwa se icyizere mwamufite mu bantu nk'abantu mwari abahanuzi cyahagaze Theogene cyose yakikubi sishari mufite cyo kumurwanya nk'umwita umurange cyangwa se umuhanuzi udashoboye none se njya nibaza umuntu ashaka kuguhagarikira ituro gute icyambere abazi Theogene si babanze none abo bantu njye seho nteze amakiriro nyateze muri aya maboko ni nayo mpamvu nicaya imana y'ibishatsira kugahura y'ibishatsira kwima bisobanuye wowe ko ugize ishyari ushaka kugira ishyari uwo muntu ugasanga abamuzi we ntibanakuzi cyangwa se abakuzi we ntibamuzi bivuze ngo rero naba nkoze ikosa ngiye kugira ishyari ni umwana urana umuto kuko yabyara akagira abana bangana nibashaka ba munani imbyaye gatatu uko biri kose jyewe buriya ubwana ni mu mutwe burya umugabo wese udabasha gufata icyemezo ashobora kwitwa umwana buriya nta cyemezo azi gufata impamvu zimeze gutya kuvuga ngo uyu munsi icyo wakora cyose ukavuga ko umuntu akugira ishyari umugabo nyamugabo ntabwo avuga ngo runaka ngira ishyari kuko umugabo burya ni umugabo ni ukwigira kuba umugabo n'ibindi bitekerezo kuvuga ngo ufite ibitekerezo bizima ntuvuga ngo runaka ngira ishyari ngo nicyo gitumye avuze ibi na bibiri iravuga ngo umuntu udahugurika ameze nk'inka umuntu udahugurika usome bibiliya oya sijye mwisi ibyo bibiliya ivuga yuko umuntu udahugurika cyangwa umuntu uhugurwa ntabashe guhita yakira impuguro ameze nk'inka Theogene ni inka se oya ntabwo ari inka ameze nk'inka ni umuntu bivugiye ijambo ry'imana amagambo ya karosi n'ijambo ry'imana bize mu kanwa ka karosi bigaragaza ko ubwo Theogene ari inka oya si inka uko bibiliya igaragaza imyitwarire yewe navuze bibiliya ntikivuga umuntu ufite imyitwarire yewe mu cyo mvuga nuko navuga ko yareka iterabwoba wemera bibiliya genda yemera ibyo bibiliya ivuga urabyemera cyane niba ubyemera ubwo rero reka kubica kure wirirwa uvuga kandi nawe uduhaye ingero urazi impamvu ni uko uyu munsi ujya avuga ngo umuntu wabashije kubaga inka hari igihe adatanga nyiri ukuyibaga kuyirya wayibaze ashobora kutayirya mbere ariko ahubwo ishobora no kurangira atari yego kandi ariwe wayibaze ariko burya menye ngo karosi ni indaho ngaho ni umubazi nturi burya mbere arya mbere njyewe njya mbere utegereje ko babaga bagomba kubaga nkarya kandi uwabaza ashobora kugabaniza amagufa ariko utabaza akarya umusazi iri jambo ntiri gukoraho none se umubazi ni iki ijambo ni iki se karo bwashyize yaranavuze ngo mushaka kumufungisha ahanura ubuhanuzi ngo nyabwo yigiye kuba inkambi ariko igihugu cyacu ko kirimo amahoro njye tugenda tubipfa n'abantu uyu munsi amahoro tubona twebwe ni uko dufite imana icyo ni icya mbere iyo ufite imana n'amahoro aba ahari abumva ko igihugu kigiye kubamo inkambi ni uko izo nkambi batazi icyo ari cyo njye nigeze kuvuga ngo ndavuga ngo Theogene niba koko ashaka inkambi azajye Kongo cyangwa se ajye n'ahandi azamenya neza cyane inkambi icyo ari cyo n'abana baza mu nkambi abo ari bo icyo gihe azasobanukirwa yego
kuko uyu munsi kujya ngo ubwe ngo igihugu kigeme inkambi inkambi kambi ni ikintu na amahoro yavuye abaje intambara rero kandi tuzi neza cyane ko hari umugabo umwe wabajije perezida wa Repubulika icyo gihe bari mu nama arangije aramubaza ngo se ngo ko twumva aramubwira ngo genda uryame usinzire urye ibyawe amahoro arahari ni kenis yarabajije ikibazo wari wese yabaza rero iyo umwami avuze ngo genda uryame usinzire ibintu biba byasobanutse buri iyo umurinzi umuntu urinzi niwe ubasha kumenya neza yuko icyo arinze kidashobora kwibuka ntibivuze ngo rero nanjye icyo navuga iyo nkambi yarahubutse rwose ntabwo ari Imana yabivuze oya yego karo reka mbanze shone ku kanyama banze urye inyama ukomeze ndanga ahubwo ikibazo uriye wenyine uraryo uri mu kiganiro Nari kuba ari uri n'abantu murabona narenganye. Ntabwo ari mu kiganiro ngo bikunde. Hanyuma. Nambi gahutse mu kandi kanya by'umugore mwiza. Uravuga uti uzana n'umugore mwiza bikaba ikibazo. Yego. Mita nibuka umuntu wakubwiye ngo ufite umugore mwiza wenga uzamunyweze ngo wenyere ngavuga ivuga butumwa. Ikibazo ashaka gutandukanya ibyateranijwe n'Imana. Kuko buriya mvuze ngo Claudine na Karosi ukabatandukanya ukoze ikosa kubera yuko ikosa wabukoze njyewe njya gusezerana na Claudine uravuze ngo ntabwo nibakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe bivuze ngo iyo ndashatse kuntandukanya na Claudine ngo azaza akora ikiganiro wenyine hari ikindi ubugiye kumutwara ya nese gute oya ariko kwise isezerana umva ariko karo nimba president yarakubwiye ati mfite umugore mwiza uzamunyuhereze dukore ivuga butumwa ujya wavuze kwa vitarura biye umva isezerano umva isezerano umva nyine isezerano yo dusezerano uravuga ngo mu byago munezero tubyaye tutabyaye mu bukene cyangwa mu bukire none iyo bigeze aho tubita tuvuga ngo ntibakiri umwe nako ntibakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe bivuze ngo nta cyemere kubatandukanya rero iyo uri umunyamakuru ukaza ngo we Karosi ahubwo umugore wazi kuvuga ni na mwiza nzamukoresha wenyine uba ushatse gutandukanya babandi babiri bari babiri babaye umubiri umwe yaravuga ngo uzamwohereze yego ufite ahubwo ko se Prezile yabigenza nk'uko babivuga ko byagenze kwa kurumbi bizi imana kuko nireba mu mitima naho wowe watinyuze iki njyewe icyo nzi mfite Claudine wanjye nanamunambyeho se wa muntu reka ariko igihagararo ni iki ari umuremure ari umugufi uwo ari we wese bose ni hamwe wagira metero ebyiri wagira eshatu njye mfite igice aho tuzajya ni hamwe n'ibumba ritubumbye ni rimwe icya mbere ni ukubaha imana ko kubaha imana n'iby'agaciro hari imodoka ica mu muryango ngo izindi zacamo rwose ukagira rwose reka nkubwire iyo bagiye kudushyiramo bagutware muri pickup cyangwa bagutware muri itwara ibishingwe byose ni kimwe aho batujyana ni hamwe murabivuze ngira ngo kubeshya ni ukuri reka nkubwize ukuri twese turashaka ariko umugore wese mwiza umubwirwa n'umugabo n'umugabo kandi njyewe ni njye wagize mfashijwe n'imana ni njye wagize Claudine uri yari we niyo mpamvu uwo ari wese ashaka kumureba ariko nzi ntuze nakoresheje agafumbire nakoresheje kugira ngo Claudine abe uri yari nawe n'undi wese azakiga vitamine B duze se kari ingenzi mu mubiri w'umuntu ubwo rero urumva ko wa undi muremure umwe w'agaciro muremure atarusha Karosi mugufi kandi mutoya uryo ushobora kubona atanga vitamine nyinshi Karosi rero Teogene aragira ati Karosi wowe ufite umubiri ungana utyo utanarya yakwemereye icyumweru uri iwe akugaburira uticwa n'inzara umunwa wawe utagerwaho n'isazi ese wewe uragira ibiryo ra ubu koko toje nagiye kugaburira Karosi si nko kugira ngo wenda Uburundi bugabura Amerika
aya tujye numugabo so numugabo ndundi kandi burya ngo nujya gusuzugura umugabo ntuzamurebera ubuto cyangwa ubunini kuko ashaka kuba ari uwo were uramunaniye ngenda rwubatse ariko shango burango kwijipo anyeganyeza ku ninanyumve ninanyumve ndotaro umva se umva nge karosi iyo ugeze iwanjye ndubatse kuba nubatse nubatse n'urugo rwiza unarugezemo muri kimisagara rwose abandusha urugo ni bake kuba rero Korodina twubakanye kuri uwi akaba arimo yangara n'abana badafite ubarera nubwo yaramwangaje uwe ntago ari kwangara yaramwangaje ndo wangaje undi tujene yangaje umugore siko babivuga no kuvuga ngo nge icyo nzicyo iyo uri umugabo kahukana mu rugo kose tubyita iki ubundi uri umugabo kahukana mu rugo vaho nyine ubugabo wabwanze ubundi tuzi ko abagore aribo bahukanaga bagaza ko bakajya kubacyura nese umugore azajya gucyura umugabo ariko njye nyambwira abantu ibintu njya ndeba bibiri kubona umuntu w'umugabo ufite ubwanwa urya akanywa akaryama akajya ku karubanda akavuga ibyo yagiranye n'umugore we ngo yamuhasutse inkari mu kanwa yego mpita mvuga n'uyu mugabo ati mumushyire muri ka gatebo ka ba Jori babagabo Jori yatubwiye kabana b'inka se ntago babikwiye niko mbivuganye njyewe icyo nabwira uwo mugabo yanjirije ko navuze ko asenya urugo umuntu wubatse agasenya urugo rukamunanira niba adashoboye kuyobora urugo rwe nta n'abantu yagize imbere ngo abwirize cyambere urimo uravuga ngo umugore yansutse inkari mu kanwa kuko nubwo abagore n'abagabo tugira twishi dupfa karo ubwo ugiye gucana ba Claude kuri kamera guhasenya ingo za mbere Claude ariko yagiye mu mahirwe ya kangahe ya kabiri ageze mu mahirwe ya kabiri ariko Claude ntigeze ababwira icyo apfuye n'umugore we ntigeze azavuga ngo umugore yarankubise ntacyo yababwiye buriya ni ukuvuga ngo niba twubatse hari ibanga biti ry'umugore n'umugabo naho mwatandukana utajya kumena iyo ugeze imbere y'abantu rero tijye umugore yangiriraga ibi n'ibi njye burya nkibona ubuhamya utanze shyiraho zero reka zato jene turebe ibikorwa by'ukuntu umuvuze yego urumva ubundi umuntu utari umugabo ujya tuvuga tubetse straight turasa ku ntego umugabo udakora ibikorwa by'abagabo aba ari ibintu bibiri mvuga imvuga nyandagazi aba ari umugabo byatungwa muri iminsi iri kwibwa cyane n'akabenzi oya nimwirinde urugo ariko narakabonye hariho baherutse gufata ayijyanye umugabo iryo tungo urikumva cyangwa ari sugabo fata ukuntu uvuze Theogene ukuntu yagiye kuvuga ngo umugore yamenye inkari mu kanwa karakanya akavuga ko n'umugore yanyara ku buriri umugore we nyaka uburinga niyo ngo karakanya nabyo akabivuga niba byarabayeho ibyo bikorwa byo bigeranye Theogene ari umugabo uri ahatungo cyangwa ni suga bigeranye ibyo bikorwa bye ni ukuvuga ngo ubwa mbere wamwise inka reka turitere muri ayo matungo ntabwo namwise inka ni bibiliya yabivuze navuze ko bibiliya ivuga ko umuntu udahuga umuntu mbega niba ushinze ijosi njye nkakubwira nti wambaye nabi ugahita ushaka kwigaragaza ko wambaye neza kandi wambaye nabi burya kera kare niba udahuguritse biri kugereranya n'inka reka ibyo bikorwa byatuje tubishyire ku munzani noneho ikindi ni ukuvuga ngo umugabo nyamugabo ntabwo ajya kuvuga icyo yariye mu rugo n'umugore ni nk'uko agenda akavuga ngo mu ishuka yanteye umugeri cyangwa se yanyariye kuko burya kuba umugabo nabivuze hari icyo umuntu aba yabagabo murabikunda birikize umukunda abantu ko banyara ku buriri none se ko ayo mashuka ariho ubuzayafura ariko piyo ni urukuvuga ibintu by'abapagani ariko nawe rero umenya umupagani piyo ndamufashe ni umupagani karo ni iryo tungo cyangwa njyewe ku giti cyanjye Theogene yari umugabo ariko ubu yasubiye mu busore
ubusumu sese no mugaba ahubwo yebo no mupaka umupfaga bo ni hagataho kubera yuko nta ntiyubatse yasuye mu buzima bwa jeto yuvuye mu rugo kajya kubaje kujya muri jeto se tubyita nguki ntiyapfakaye ngo umugore we yarapfuye ubwo sinzi cyarije ibyo bikorwa bye none se ngo tuvuga ko yarasubiye bakaba ari muri geto umugabo no kuvuga ngo ibyo bikorwa yakoze bimugira iki ntago ntacyo bimugira bimugira udashoboye kuko umugabo ushoboye ayobora urugo bimwambura kuba umugabo nuko ngo umugabo nyamugabo ayobora urugo rwe nge karo sinirunanire n'imbere y'abantu sinzongera kwigisha ubutumwa bwiza oya impamvu hari impamvu ebyiri Korodina niwe bugingo bwanje cyangwa akabakurimbuka kwanje nibyanga rero nokuvuga ngo ncera kare nta butumwa mfite nubwo abantu babisana kuko beshi babaye ba devolusi nta buhamya nta butumwa nta buhamya nta butumwa ubwiriza umuntu kwihana umwereka ibibi runaka yararimo akaba yarabivuyemo cyangwa se karo sinarasambanaga ndabireka mubwiye rero ko nawe arasambanaga ariko ibyo byanka bireka bivuga ngo ibyaha nakoze bitumye njya kwihana noneho mu kwihana kwanjye igihe nongeye gusubira mu byaha nta kintu nyakuraho mpamye ndaza kubwiriza abantu iki urugo rwarananiye nanone kuyobora urugo ndayobora nde ndubakuruhe nange urwanjye ntarushoboye ndaba nk'abafarisayo ngo bafate umutwaro batari bushobore kwikorera bakajya kuwukoreza abandi bisobanuye ko kera kare bibiriya nciriyeho iteka niba njye ntashoboye sinshobora no gushoboza abandi so muri komantere mutubwire karosi nubwo ari kubitaruka akabyihunza ariko nubwo asa n'uwabivuze mutubwire opposite y'umugabo bari iki muri komenta bitubwire iyo utaba ari umugabo uba wabaye imbwa ariko nge siko nisatoje ntago ariko mwise ariko nyakuri tubwira abanyarwanda batwumva umugabo kuzura k'umugabo ni umugore urubavu icyo bita urubavu ni ukuvuga ngo ni umuntu wari wenyine none uru rubavu nubwo rwari rwaravuyemo iyo rugezemo umuntu nibwo aba akiba umuntu iyo bana basore basaba cyangwa abagabo ujya kumva akavuga ngo nyamara burya muze gukora kuri rura rubavu hariya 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 ati mwumve ko hari ikibura bakora amati twumvise hararegera ahandi aruzuye ariko ntiyuzuye iyo amaze gusezerana bisobanuye ko umwe wari igice amaze kuba muzima bivuze ko rero iyo wataye urugo ukagenda kera karuba umeze nk'umusirikare warambitse imbunda warangiza ugahita uta urugamba ubwo ngewe mu rundi rugero rwa ntuze ndakwita desanta waneshejwe urugamba warutaye wataye ingabo ku rugamba ni ukuvuga ngo kera kare rero niba koko yarantutsa nziza yuko navuze ko yataye urugo nta mugabo utagira urugo ni hahandi birirwa babebeshyabeshya abo uzabasangana nabo ni abagore birirwa bazana bakwicaza mu byumba nkubeje bundi gato twagiye kwa Dawidi ntitwajyanye asenya urugo ananiwe kubana n'umugore we aramwirukanye amaze kumwirukana tugiyeyo wasanze abagore buzuyemo mu cyumba bayasagasambi yananiranywe n'umugore we ese umuntu utagira umugore yigisha iki ubundi umuntu watawe umugore amusebya agagusebereza umugore abakisebereza umugore batanamaranye n'imisingano nibe n'abandi batanu ababyaye wowe umugore akunaniye ukiri umugeni nk'ubu ugiye kwigisha abandi bagore noneho bo nibo babatunga mu byumba ugasanga barimo baragenda babafata bakabajya kubasambaniriza mu byumba kubera yuko iteka ryose yaramenyereye gukora ibyo byaha cyangwa se ajyaga aryamana n'umugore none aha ngaha agatangira kugenda akora ajya kwigarura abagore niwe yicaranye mu cyumba nabo ese ibyo tubyubahe arajya mu mwuka ate aricaye umugore abagore bazi uko bicara ku gikumba ahise yibuka uko yajyaga amwicarira harabiki ntiriza nirimara kuza haraza iki haraza bya bindi basiga bavuga ko bari bwizimye amubwira ati imana iravuze ngo ati nibagiye ururimi agahita avuga ngo uzaze dusengana yibiri niko imana ivuze njyewe nawe twenyine mu cyumba haravamo iki barasambana iyo minsi yose
kubera yuko yamenyereye kuryamana n'umugore ariko umugore nta wagifite bivuga ngo arasambanya babandi rero ni nkuko iyo waryaga ukabura ibiryo ukabona aho biri uriba byanze bikunze ukundi je problemozo cyane bimuvugwa ukundi je barabivuga nwa bari abagore na wa mugore twakoresheje yarabivuze yarabivuze ntari umugore twakoresheje se babyaranye nuko wa kabiri umugore wa kabiri twaramukoresha ari ndi wari wahamagaye wa gatatu ni ukuvuga rega reka nkubwisukure Satani yiba hano higeze kugira ubutunzi ikindi kigaragara babahanuzi bazi gukubita umutoma uri umutoma w'umuhanuzi ntabwo wasa n'umuntu usanzwe niyo mpamvu uzasanga twe abahanuzi nta muhanuzi ushaka umugore mubi ku isura wenda ku mutima birashoboka ariko ku isura uzasanga wagira ngo bajya kureba bo muri mu bamisi kuko umutoma w'umuhanuzi ntabwo usubirwaho ngaho nujya kundwanya ajya mu ndirimbo za Salomo urebe uburyo amumanuka akava hasi akajya hejuru asa nimubyihorere reka nkubwizukure abahanuzi bazi gutera imitoma none akuraho agahita ajya mu ya bibiliya agahita agusomera indirimbo za Salomo akagenda akagutomora akakwereka uburyo ki umeze nka amabere yawe ateye nk'ayiki nk'imitemeri ati rihagaze nk'iry'umutemeri aturasa nabi cyane atubwiza bwawe bwibasiye isi nuko nyine ndagira ngo mvuge ngo abahanuzi rero Imana ibaha ibintu bibiri icya mbere ni ikintu bitakanwa Imana ibanza guha umuntu wese uzaba umuhanuzi aba afite ikintu bitakanwa nta nubwo mwavuga ngo munganye ururimi iyo agiye kuryoshya amagambo wamwiruka inyuma wanagwa inyuma ye icya kabiri imuha ikintu bita gutinyuka niyo mpamvu nta muhanuzi n'umwe uzasanga niba atakuriye miliyoni aragutwara umugore keretse umwe ukirimo umwuka w'imana ariko agutwara umugabo niko bigenda naho ngaho n'umuhanuzi nji wawe ubundi muhanuzi ni nk'umugore umugore waje mu rugo rwaka rwinjirira natagutwara ikintu kimwe buriya ubona umugore azi wawe inshuro nyinshi uri umugabo uzamenye yuko ari wowe mugabo ashaka iyo uri umugabo kuko akenshi uzasanga asigara kwifuza aho kugusura wenyine umugore wawe adahari iyo yifuje kugusura wenyine hari ikosa ahita akora ni ukuvuga ngo ashaka kwigarurira no kukwereka yuko umugore wawe ibyo akora mbega biri hasi hari ibyo adashoboye we rero akumva ko yakora ibyinshi bikwereka ko washoboye niyo mpamvu rero n'abahanuzi niko tumera akenshi uzasanga umuhanuzi iyo aje akagukubita umutoma w'amafaranga urayamuha ntiwayamwima birava muri Zaburi bijye muri Ezekiyeli arava muri Ezekiyeli ajye muri Yesaya arinjira mu ndirimbo za Salomo nahagera ntabwo agera ahandi utarayamuha asa abahanuzi ko muri gutera inda cyane muri iyi minsi turi muri gutera inda erega inda nta muntu udatera inda ahubwo abahanuzi bimenyekana vuba ariko umuhanuzi akwiye kuba urugero rwo kwifata ariko ubusambanyi bwakwiye kuba buke reka nkubwize ukuri umuhanuzi ntabwo aribo batera inda ikindi nta nubwo aribo bapagani ahubwo bagirwa abapagani n'umwanzi barimo yego ko Satani ashobora ngo ateraho ubutunzi buryo bivuze ngo yaje akanyiba nshobora guhita ngwa mu mutego wo guhita ngwa mu cyaha iyo ngwe mu cyaha nta kindi Satani ari bukore arateza umugore wa uwo muntu turyamanye guhita mutera inda niyo mutera inda bijye hanze reba nka tewo bose babireba reba abagore bose yabyaje noneho si uko ari we wasambanye kurenza abandi ahubwo Imana hari icyo bita ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mwanye nawe nzaguhana mbishyira imbere y'amaso uko bikurikiranye bisobanuye ko wowe urasambana ugikubita murimo indi kinjira kubita he naho nyine aho utekereje akabiri ni ukuvuga ngo Satani ashobora gukora ikosa nako Satani wakora icyo kintu kugira ngo asebeshe umuntu icyo asebesheje rero asashebeshe umukozi w'Imana ikibazo nibaza ni kimwe njye ntirimo kukinsubiza ndibaza nti niba onika njyewe umunyamakuru usanzwe nterinda ni ibintu bisanzwe aho kubona nka Karosi bakwiye kuba urugero mu bakristo mu itorero ry'Imana
Yiruka bese gatari kinacyo nagishije ntava nagishije mama inama wa kicuru nabwate sema makuru kwiruka ku bintu ushaje arambwiye ati sha nti hapfushaje hapusha none wo guza ubwenge uti dukora tuziterese umubiri ni umubiri ufite na kaosi arawufite ahubwo ni ukuvuga ngo umva uwo mubiri Bibiliya wenda twigendere ntabwo jewe uno mubiri wanjye ari uw'abantu si nuwo kujya kuryamana n'abagore ahubwo uyu ni urusengero rw'Uwiteka bivuze ngo kuba ari urusengero rw'Uwiteka ntabwo bikwiriye kw'ibyaha byimikwa muri uyu mubiri kuko kera nkemera kwakira Yesu hari ibyahindutse mu buzima njye uzi ikintu nimbwiye pio nikase nemera ko umuntu igisate cyose yaba arimo uretse kuba uwiteka ariko umubiri wo twese turawugira ariko akinango nawe muri kwirengagiza tuvuga urugero icyo bita inyenyeri ku binyenyeri y'abantu uvuga ngo niba ndu umunyamakuru hangaha sinshobora kuza ngo ntukane bitutse ku babyeyi by'inyandagazi kuko hari abantu benshi ndi kugana niba twebwe leta yakwiye kudukurikirana kuruta abandi niba njanga ngo nkavuga ibitutsi bibi cyangwa tukana ndi kugumura abantu benshi bakurikirana urugendo cyangwa se baraka n'izindi cano nzese ko yavuze ko akunda inde wabundi se yavuze ko yaciye umugani ariko reka mbabwire ntabwo twebwe twemerewe imibiri yacu kwikoresha ibidafite umumaro ni ukuvuga ngo icyo twe turwanya turi abana b'imana nubwo bimeze gutyo turagaruka tukitwa abana b'imana umuntu aba umutubuzi aba igisambo aba ingegere aba indaya ariko yamenye Yesu niba yaramenye Yesu uyu Yesu cyakora hari ikintu kize no musindi gushima umuntu ashobora kuba indaya akaba umusambanyi ariko ubusambanyi bwe bugashobora kuba butakoresha ikintu ikintu runaka wenda cyatuma umubiri wangirika Imana nidufasha tuzagira umwanya wenda kubiganiraho tubwira abantu agakiza n'uburyo agakiza akaba mu muntu ariko umuntu agakiza akarimo dukwiye gutunga agakiza ku buryo katatwemerera gukora ibyangwa n'Uwiteka kuko agakiza gatuma utasambana agakiza gashobora gutuma utanywa inzoga agakiza gashobora gutuma utakwiba umuntu amafaranga bivuze ngo agakiza iyo kavuyemo ubu umuntu nk'abantu tumeze nk'abasoza egura inkoni y'umucundura icyo mvuga urukumva unyuze ku kibuno cya Teogene na Dawidi icyo nabifatishe ku kumoso icyo navuga icyo navuga akira nkamushakire umuntu ari kubishyira kubita Nikabanza kare dose icyo je navuga ntabwo umugabo abasha gutera ndubwo yego kuko niba arambwe ko ashobora kwinjira mu rugo iwanje iwanje hari umusikirite aje rero namubaza impamvu aje gutera urugo rwa Karosi yego ntabwo rero umugabo wese agira umugabo wese agira sekirite y'urugo rwe umugabo wese agira sekirite y'urugo rwe Teogene rwose nagende gakeya byanze bikunze ajya kukubitanga akabona ngo ka Teogene ariko ureba kukubita ntazongere oya Teogene ntazongere dore Teogene ayirebe mubwire Teogene twumvikane rwose uri umukozi w'Imana reka mbyemere kuri we ariko kunterera urugo no kuvuga ko uzaza kimisagara ugatera urugo rwanjye byanze bikunze ngiyi iyi nibwo butwara Imana yampaye bivuga ngo rero nurenga irembo ryanjye ukaza kimisagara njye nakubwiye ko ntuye Kamuhoza hafi y'isoko kuba Yehova niba uzi ko nk'imwe nakubonanye nanjye ngiyi ya ndiyigize Mose iyi ngiyi yo ihagarika byose iyi ishobora kukohereza mu nzu y'imbohe muri gereza iyi ishobora kukwambura agaciro kakubeshyeye rero reka nkubwire wa mugabo we genda gakeya haranyereye ni ku kibuno nikunda uzadomanga amahinda arayibona hari ukuntu buriya bajya avuga ngo umugabo umumenyera ubugabo ari uko wamuteye mu rugo
ndamuhamagaye raze aze yavuze ko ntarya umva wa mugabo nge ndarya njewe kata zonyine mfite we ntiwa nana wowe tugiye ahantu nadanye uzifite za sentire ntware ndagira ngo nkubwire ngo kutarya namasengesho menshi.